Ndaguhaze, ndaguhaze. Nakubwiye ngo ni mu mazi soko ugende. Ndagenda nyine. Uko ubwiye amagambo yose nagomba kugenda. Bose rero nuko umuntu avuga akayazira cyangwa se mugahita mukata umuntu umushahara. Bose gutyo nubungira buhere rwose. Ubu hakakwiriye n'umugore we kugira nanywa amazi meza. Tujye turwanira kuri robine koko. Amazi yo mu nzu ntabwo mu bitariko biruta kugira ngo mbwire aho kugira ngo nkubite mu maso cyane wasohora neza uzapfa gutya nta kibazo zapfe nyiza abatindi se kumukiza bura kwishimisha ibiti sohoka nawe sohoka cyane ugende we n'amatwi nayamenye ubu umugore aragenda wowe ugasigara mu rugo na n'isoro uri umugabo wambaye ase umaje gusa cyabageze mu gesindera bantera niteguye. None ibi ni byewe wambara ibi ngibi ibyo nabiburiye abashyitsi ariko sereka kongera amagambo narabikwiyamye wa mugore we. Byose n'akanyamuneza karaganje ariko reka akazima ni kugakorera mu rugo sheri. Uretse gato, uretse garuka hano. Ntusubaye. Garuka hano. Bayo. Kunywa amazi. Ngwino hano, ngwino. Ngwino hano. Wana mfite icyaka. Ngwino hano kwanza ngo. Reka mbanze nywa amazi. Ngwino hano. Sibyo ubaye. Ase ngwino hano. So wajya uvuga neza. Mvuge neza gute se? Nuse nkoze. Ese nta n'ubu ngo ntabwo uramenya ko ari amazi ari ay'abashyitsi buriya. Hano hari amazi y'abashyitsi hari? Sinkavuge nguseke. Sinkavuge nguseke. Sibyo? Ntega amatwi. Ako sinkavuge ngo nawe uvuge. Jibu ni iy'abashyitsi. Abantu bagendereye uru rugo. Ariko noneho bigo wajya ureka kuba umuturanyi. Ku buryo nyina ajya kunywa amazi yo muri robine hano hari jibu ngo ni iy'abashyitsi. None se ni njyewe uri kubura? Oya mbabarira. Ariya mazi ni uretse gato mwereke rero. Uyu ni umugabo ni ibiki none? Uretse hano ngwino hano. Icara hano. Jya ukoresha amazi ya robine sinjye kubona ukoresha amazi ya jibu. Noneho ngaha ndabivuze kandi biri kuri seri. Njye ndi seri. Uzanabaza unaperereza. Mu rugo twanywaga amazi meza ntabwo twajyaga kunywa amazi yo muri robine. Ugiye kumpa amaweza mu rugo rwanjye. Navuze ngo ngende si urwanjye. Udakora kuri ariya mazi. Reka imikino udakora ntabwo ari imikino. Oya oya. Kugira ngo wemere ko nari gukina genda uyakore ubikwiriye. Genda uyakore ubikwiriye. Uzi ko ujyana amazi uzi icara hano. Baby. Oya mbabarira. Reka kugenda umugabo muri uru rugo. Nta n'isoni. Nose uragira ngo ndavuze ngo jya gukoresha robine vuba. Genda kandi ndabivuze. Wowe wanyweye jibu njye kunywa aya mazi. Jibu izategerezwa n'abashyitsi aribo baza bayinywa. Babwirwa n'iki kari jibu nabanje kuyanywaho ninjye wayaguze. Ninjye nyir'urugo. Ninjye buri nyiri kimwe ahangaha. Naze uterekana ko wanyerekaga ibintu byiza mbona nzabaho neza. Ibi ni ibiki utangiye kunywa? None se naraguteretse kugira ngo uze kugira ngo ibintu byose ubiteshe agaciro mu rugo rwanjye. Nose ngenda umukozi hano. Gendera ku mategeko nguhaye. Koresha amazi ya robine. Ngenda nyir'urugo nanjye turafatanyije. Mbabarira. Ndaje ndebe nyir'urugo ari nde ari njye nawe. Hagati yanjye nawe ndaje ndebe nyir'urugo. Hako ntukikaraga. Urikaraga ibiki? Wanjye ndumva uri mu mikino. Urikaraga niki? Hano ko ari mu rugo rwanjye. Nemerewe buri kimwe. Ndaburana nawe ngo nanyweye amazi. Njya kuyagura umbwiye se? Wajya utega amatwi ukabanza ukumva. Hako umaze kurengwa ko kera wumva. Ariko wa mugabo we wajya umbabara ukareka kuntesha. Ariko se waretse amagambo. Oya nawe rwose jya ugabanya rwose urambanga. Ese ntukanzibishe mu rugo rwanjye ko niba ushaka kuzanyica no kumva kwanza n'urwongere no kuvoma aha ngaha. None se nawe urayambujije? Ninde yakubujije? Ahubwo se ubu yarimo. Ako se umutwe wawe uri bibi. Ako ubundi wa mugabo uri kunyohereza ahantu amarobine wagira ngo nta n'amazi ukishyura. Ese reka mubaze ikibazo. Ubu aha ngaha ukubita iki ngicyo kimenye wakishyura wakigura iki? Kiza kukigura nangahe? Ahubwo wajya ureka kuba nyirabuheri. Kimena umpereze. Aho uzi ko nzajya mvuga ncishije make ukagira ngo ari ikigoryi. Banza utege amatwi ariko. Oya jya ubabarira, mbabara tudapfa ubusa. Urambangamira ubw'amagambo uri kurenzaho ibyo byose nakubwiye. Ntawe uzongera kuvoma aha, ujya kuvoma ku kigega. Ikindi nta muntu uzongera gukoresha usibye muri telefone. Wanzirikiye hasi. Ariko oya noneho nkubita se. Hakubundi uri mugabo nyabaki. Nabashaka no kurwana n'umugore wawe nkubita. Wiguzenguruka inzu ngo amazi yo mu nzu nta muntu nkubita ariko biruta kugira ngo umbwire aho kugira ngo nkubite mu maso cyane mu maso. Sohora neza. Mva mu maso uranzi ntabwo. Niba nkubita. Naruzanye sinabuzanye. Akuzi ibyo ni ibice kwiga. Genda mva mu maso. Hari akazi ugira? Nta nakagira ariko wese baragahoranye. Wewe baragahoranye. Twe twarakoze, twaritanze kugira ngo tugere ku byo ubona dufite. None ushaka no kunkubita se? Aho uzikuna gutuma iwanyu ukagenda ugahera ukabanza ukiga umugabo ni muntu ki? Sikumva kigira isoni. Gasumuni! Ngwino hano. Akuzira nk'uko z'abaturanyi zisakuze. Ndakubaza inkoko cyangwa guhamagara inguzi imbere yanjye. Hagarara. Gasumuni, ninde wababwiye gukoresha amazi ya jibu? Jibu si amazi yo kunywa se rwose. Ninde wakubwiye kuyakoresha? Oya niyo nyanyweye antera inzoka. Ninde wundi uyakoresha hariya? Mbwire babiri n'umugabo. Njye ntabwo nashaka. Ninde wemerewe gukora kuri aya mazi nyine? Mbere na mbere ninde wemerewe kuyakora? Njye ndumva ari umugore kuko umugore we umutware w'umutima w'umuryango. Niwe mutima w'umuryango. Niwe uguhemba. Niwe uguhemba. Kawe wanzanye se. Niba njye wakozanye ku cyumva ko umugore we mutima w'umuryango kandi njye chef w'urugo. Siko wamunzanye nyine sinaje mumusanga. Hasi ubundi mu gikoma mu biki? Ni ibicu. Urumva uvuga muri kuntera. Bose rero nuko umuntu avuga akayazira cyangwa se mugahita mukata umuntu umushahara. Rwose gutyo nubugira buhere rwose. Ubu hakaguye n'umugore we ukagira nanywa amazi meza. Tujye turwanira kuri robine koko. Reka nanjye mba nyakwiriye kuyanywa. Ibyo nanjye ndavuze ngo ndi iki? Subiza inyuma numve. Subiza inyuma numve. Uvuze ngo ndi iki? Ngo ndi iki? Ndi iki? Inyirabuheri. Yende nyirabuheri wa gitofu. Yende nyirabuheri. Narayatoraguye. Uziko kugira ngo ugere kuri ibi ngibi uvunika. Wari ubizi wa kigoryi. Umuntu urya wicaye urakora mu rugo ubuse nta barumuna banyigira nawe nazana nagakora amasuku kandi akarya akambara neza nkuko ambara neza. Pfupfurira utagiye kumbyimba ubwo ndigira buhere. Nayakuye kwa so. Niwe ubabaye basi ngayihanga. Nanjye nagaye ngewe. Ndavuze ngo uretse gato tega amatwi rero. Sinzongeye kubona mukoresha amazi ya robine nayo muri jibu mu kigega. Azajya kuvoma kuri azajya kunywa kuri robine. Epfiri iyo ngiyo mu bishanga mujye mushaka we muyakura. Uranyumva neza? Sinzongeye kubona ujya kuri jibu. Tega amatwi singavuga nawe ureba hariya vuba. Ndeba hano. Imbuga nawe uri mu maso. Hano ni mu rugo rwanjye. Rwane? Rwanjye. Bisubiremo? Urugo rwawe. Voilà. Kuva ari urwanjye rero ugendera ku mategeko yanjye. Cyangwa se usanga uyu mugore nzabirukana. Akomungane azaguheka. Agende wenyine. Nizere ko wabyumvise. Ako kuburyo ni ukugaragaza ubukene. Hase ayo magambo Gasumuni ngwino hano. Icyo mukundira rwose nawe urahinda ngambwira basi. None se nyine ngayohereza amafoto basi kuri WhatsApp. Nagutuma ikibanza kitarengeje miliyoni 15. Basi ku muhanda ahantu heza. We kuguhemba ni ibyanjye humura. Wambwese nuko ndi mu rugo ntacyo ndi gukora nkaza. Ako wa mugore ugira ubwenge ngwino hano. Uretse gato. Ako sogira ibishuko. Ngwino hano ariko. Ubugambo ni ubwiki. Iki se nakoze kino? Wakoze cyangwa kumwogiza umwere. Nuse nakoze n'isoni. Nuse nakoze iki? Ubwo se ukeneye ibyawe. Ibyo ni ibyawe. Ibyo ntabyo uzi. None ibi ni byawe wambara ibi ngibi. Ibyo nabiburiye abashyitsi ariko sereka kongera amagambo narabikwiyamye wa mugore we. Abashyitsi amazi y'abashyitsi ibiki byose by'abashyitsi kwa nini wowe? Ese utangiye kwikarakaza se kubera yuko nguhaye ijambo? Ahubwo ngiye igihe wambwiriye unzengurutse inzu yose ubundi umfatiye nk'igiki? Umfata nk'igiki? Ese urasaze se? Ugize ikihe kibazo? Bari bicaye watuje tukubaka ukareka ibintu nk'ibyo ngibyo wa mugabo. Wagira ngo sinzi ibintu biri kugusaza ntazi ibyari. Ntuze twubaka waranyubakiye. Wowe wanyubakiye. Wanzanye hano kugira ngo nkore iki? Wowe nakuzanye nk'umugore mu rugo. None umugore akora iki mu rugo nyine? Ibyo akora ni ibyo ngibyo. Ni ugusuzugura umugabo. Ni ukumagara hejuru ukanyura. Umugore wirirwa umuzengurutse inzu ngo iki si cyawe iki si cyawe kwa nini? Wanzanye utanshaka? Cisha make. Ariko wa mugabo. Cisha make se gute? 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 Hakuze uko wumva wamereye kera. Hama hamwe rero urukumva atansiyo tazazunzanaho ibintu byo kwirwa ngo urifite ijisho rireba nanjye narireba urikumva. Umva ndaguhaze nakubwiye muri mu mazi soko ugende ndagenda usumubwiye amagambo yose nagomba kugenda hanze. Hari abagabo bazi gufata abagore bazi umugore icyo ari cyo ntasaba wirirwa wigize ntuza z'abagabo bagabo nawe uri umugabo nyabaki utangiye kumfata mu mashyi. Madame narakaye. Urarakaye. Madame narakaye. Umva warakaye kenshi tubana umva. Yesu mwami mbega abagabo. Umva ntabwo mfitanye nawe. Uzi ko nakuniga. Niga. Nakuniga. Ariko urumva ukumwegereza. Ibi bintu wabitwara. Uruzu warusiga. Ukayirunapfira muke. Ubu ntamenye ubwenge n'inzu nayisiga sibyo? Wayisiga kugira ngo nyisige, kugira ngo nyisige. Uza abantu bayisize sheri barayisize. Atasiyo ibintu byo kwikubitisha ubundi uzi ibyo ukubita. Ibyo nkubita se iki gicu kitaza agaciro. Ndabafunga. Turebe ko utagenda. Ndava hari uko ugiye. Ndagenda nyine. Genda. Ubundi ko mwanisha kugenda. Sohoka mu nzu nziza. Sohoka sawa kure ko abandi. Sohoka kure ko abandi batinjira. Sohoka. Uranyiko kumura wacize. Nuko. Warasaza wowe. Turahangana. Garuka ariko garuka icyo gikapu vuba. Garuka iyo varisi. Garuka iyo varisi gato nturengaho. Yesu mwana. Cyabageze ngo njye sintera, urantera niteguye. Nturengaho njye ngwereke. Wabageze ngo njye niyo ka kagabo k'abafite barya imitungo gutyo gusa. Wenda kubonye ubu ngubu ntabwo ari umugore wari ikiryi. Sha. Wewe nakubwiye ngo njye ntabwo ndakagabo kavugirwamo nk'umugabo. Genda umugabo uzi agaciro k'amafaranga. Abagabo baragwira. Pakira aha ngaha bari kubaga abagabo baragwira. Pakira byose bikwake shyiramo hano. Ivarisi ni iyawe. Pakira. Reka mbigufashe sha. Bari bagize ngo mba gukina njyewe ngenda iyo mvuze ntabwo mba mvuze. Abagore barashaka. Pakira fungura vuba. Ukubitira ngo nawe ukina umugore wanjye. Wasohotse mu nyumba yanjye igendere. Pakira ugende ah. Bari bagize ngo nta maboko. Ivarisi yanjye sha. Ivarisi urabona ayikuye. Uzi agaciro k'amafaranga. Ibi byenda nabyo bijyanye nta kibazo nzagura n'ibindi n'abandi nzabagura. Ntabwo uzabikure, uzabikure. Ukabonye se bagakura ariko byabikura ibyagutetaga ntako bakazi. Uzataha mu nzu. Ngagumana nyine wirirwa ugira zirangayaza cyangwa kugira ngo simbizi. Ariko bitwaye iki? Wowe ugize Imana wowe nakoraga turi externe. Imana gushyize muri externe. Uzapfa gutyo, uzapfa gutyo. Nta kibazo. Zapfe nyiza. Abatindi se kumukiza muri kwishimisha ibiti. Igende. Ivarisi yanjye wowe. Genda. Twabibonye natwe twabibona di urukumva. Senga Imana ibigure. Bagize ngo bigwira abandi se ko bitunga bake. Bagore. Zarako nzongera kumuzana. Wewe uri umugore kuri iki kiryo. Umva mugabo uzapfa nabi. Ayiwe genda ko nagahinda. Ko nagahinda kuko usohotse mu rugo rwiza. Ayewe. Toka genda po. Sohoka genda. Ntuzongere no gusurutsa amazuru muri iki gipangu. Bageze ngo usohotse ntabwo abandi bakwinjire. Tuzapfa nawe ngakubitwe. Akurikiye amafaranga. Njye ntabwo ndi umugabo uribwa amafaranga kuko mbonye yaramvunye, nzi agaciro k'amafaranga. Ntuzongere no guhengereza aha cyangwa nzakuzenze imbazi kurya. Sohoka nawe, sohoka ca hano ugende. Wowe n'amatwi nayamenye. Uyu mugore aragenda wowe ugasigara mu rugo nta n'isoni uri umugabo. Wambaye ase umaze gusa. Genda nyine ujye kumvisa. Ibyo ubuntu wenda guhemba ukisiga amavuta y'abana. Abanzi ntibizabura kuzapfura umutindi. Nawe genda uzapfura umutindi nyine wishimisha igiti. Naraje mvuga ngo nzagura baga none ngirukanye nayo nayo nawe. Ayo ni amagambo y'uko nyine nta kintu byavanye hano kubera uko urakarinda. Toka genda wambaye ibobo. N'ubundi uzapfana n'imwe. Wanzererezi we. Genda wambaye ibobo. Ako kuko Imana yanyoboye kungendera nk'igikumwe. Wena ntabwo uzatunga n'amafaranga. Wena ni noti wacu. Itunde kunye nayo uzatunga. Reka nkubwize ukuri cyane, reka nkubwire agahukumye wanzererezi.